Tubaye ikaze mwese mukomeje gukurikira gahunda za BTN TV aho turi mu karere ka Musanze hasorejwe etape ya gatatu ya Tour du Rwanda yavaga mu karere ka Huye izano imusanze Henoke Murberhan ingu rero numunya Eritrea ufite champion ibiri za Afrika akaba rero watwaye iyi etape bityo rero anahita afata umwambaro w'umuhondo warufitwe na Ethan Venon rero bikaba byamaze kuba confirmé ko uyu Henoke Murberhan agomba kwambara umwenda w'umuhondo uyu munsi iyi etape igoye cyane etape yatangiye mu karere ka Huye Nsengimana Jean Bosco ari muri brika ya batatu ndetse aza no kubona amanota cyangwa se abona n'umwambaro w'umukinnyi wagiye muri breakaway cyane kurusha abandi bose ndetse akanayobora abo bari bari kumwe arimo James ndetse na Mark Oliver bari kumwe mu rugo rugendo hanyuma rero byaje kurangira kubera ko amanota y'akazamuko ntabwo yari kuyabona cyangwa se yari kuyabona yuzuye ko yaramaze gukora amanota 20 asigaje ni 20 kugira ngo rero abe yakambara mayo cyangwa se jersey y'umuzamutsi mwiza birangira rero byanze kubera ko agasosi ka kinini kaje kumunanira hanyuma rero ubwo byari bigeze muri kilometero 10 za nyuma yaje kuba drop cyangwa se arasigara nabwo hatangiye attack zivuye muri peloton muri zo attack rero niho haziye Henoke Murberhan ndetse n'abagenzi be babanya Eritrea bakirana ni makipe atandukanye rero Eyo Metkel birangira rero akujeho hanyuma rero mu birometero 6 bya nyuma byarangira Henoke ayoboye muri batatu bari bakoze breakaway hanyuma abari basigaye rero inyuma babanya Eritrea icyo bakoze ni protection birangira na manza ba Eric Karadio aguye kuri ubu rero kugeza amaginga yabwo tubageza inkuru nuko amakuru dufite nuko ashobora kutazakina etape yo ku munsi wejo izava mu karere ka Musanze rero yerekeza mu karere ka Karongi hanyuma rero ku rutonde rusange kugeza ubu Henoke Murberhan niwe uri imbere akaba rero anganya ibihe na Leclerc William Junior w'ingore kintu kipe ya Sudar Quick Step n'ubundi yari maranye iminsi Mayojon hanyuma uwa gatatu haraza Budiak Anatoli akiri kipe ya Terengganu TSG ikaba ari kipe rero isanzwe ikinamo Eyo Metkel n'ubundi usanzwe ubakora nk'umukinnyi ukomeye ndetse umukinnyi ufite record cyangwa se agariko kugira etape nyinshi bitu Rwanda yitwa Eyo Metkel afite etape 5 anganya na Ndesenga Valence waje kuba asezera irigara abakinnyi bakomeye barimo Main Kent yaje ku mwanya wa 15 ku rutonde rusange hanyuma rero umunyarwanda uri hafi ku rutonde rusange akaba ari Muhoza Eric w'ikipe ya Bike Aid akaba sigwa amasegonda 11 rurangiranwa Chris Froome yambaye nimero 1 uyu munsi rero akaba yari yitezwe ko aza kuba akora akazi gatoroshye mu misozi ya Huye Musanze ariko birangira yakoze attack ya nyuma baramugarura ahita abona ko bitoroshye kuri ubu ngubu ari ku mwanya wa 21 uyu rero Froome Christopher akaba sigwa amasegonda 27 birumvikana neza ku rutonde rusange mugisha Muhoza Eric amuri imbere ibyo gisigaye no kumenya nawe abakinnyi bazagura ku munsi waje kubera ko uyu munsi abakinnyi bagiye bagwa cyane kubera ubunyerere hanyuma rero tukaba tuzamenya umubare w'abakinnyi bazaguruka ku munsi waje mu gitondo iyo bamaze gukora registration genda ndongera amanota kuri Grempere ariko umwanya uracyahari etape y'uyu munsi nukuba yari ikomeye ariko yacyabura ama etape menshi umwaka washize nakomeye kwihatanira cyane Grempere ku munsi wa mbere nikuramo ku munsi wa nyuma bitewe n'uko wendi gari yanjye yapfuye ariko urebye intego mfite no kuyitwara uretse ni mu mazi gihe mugendana uramuzi uramwataka abari imbere uyu munsi wamuyoboye urabona bishoboka ko amanota kurusha uzayakuramo buriya urebye hari ukuntu umuntu abyuka neza cyakabyuka nabi hari uyu munsi kino na nshaka nshaka kuba nayambara ariko sibyo nanagamije cyane kuko aracyari misi cyane kuko nawe ntago yayirangizanye tuzasubira ku munsi wejo muri etape ya kane cyangwa se agace ka kane ka Tour du Rwanda kazava mu karere ka Musanze kajya mu karere ka Karongi hanyuma nyuma yaho abakinnyi ntago bazarari Karongi bazahita bose bagenda mu karere ka Rusizi aho bazava ku wa kane berekeza mu karere ka Rubavu etape nayigoye indi etape n'undi izakonfirima umukinnyi uzafite amahirwe menshi cyangwa se probability kuri mayo jone yanyuma cyangwa se GC final cyangwa se umwenda w'umuhondo usoza uzanatwara Tour du Rwanda reka mbashimire cyane yari Mihigo Saddam iyi ni BTN TV Yeah.
Makata kure. Ndumwa gereza shara itwa ikarita. Ari amashikuri se kubara cyabo sto. Ari abonye mbere. Ari